Abakozi b'ikigo cy'amashuri cya Saint Trinité Nyanza barimo abarimu batatu n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri bakurikiranwa gukuramo inda umunyeshuri imyaka 21 y'amavuko urwego rushinzwe ubugenzacyari burwabwe TV na Radio 1 uko rwabafateye mu cyuho bari kubikoraho umwe muri bo yaracumbitse mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Butansinda mu mududu wa Butansinda inyuma gato y'ikigo umuvugizi warwo ni Dr. Murangira Thierry Ikiye 12 uku kwezi kwa 7 2023 ku bufatanye na polisi y'igihugu ribu yafatiye mu cyuho abarimu bane bari gukuriramo inda umunyeshuri bigishaga mu kigo cya Saint Trinité de Nyanza bikekwa ko yatewe inda n'umwe muri abo barimu yafatiwe mu nzu y'umwe muri abo barimu ari naho uwo munyeshuri bivugwa ko yarafite imyaka 21 yarari Uwo munyeshuri yafashwe amaze kunywa imiti imwe ikuramo inda. Abo barimu bakekwa n'aba bakurikira. Hari Mugabo Fidèle w'imyaka 34 akaba ari préfet de discipline. Sibomana Venuste w'imyaka 29 akaba ari umwarimu. Aduhire Prince Thierry w'imyaka 20 akaba ari umwarimu. Amahirwe Mugisha Victor w'imyaka 24 akaba ari umwarimu. Ibi bibaye mu gihe bamwe mu banyeshuri b'abakobwa biga muri iki kigo ngo bari bamaze iminsi bumva ibivugwa ko hari abanyeshuri bafitanye umwihariko udasanzwe na bamwe mu barimu ndetse ngo hari abanyeshuri bajyaga bahabwa impushya bakarara hanze y'ikigo Ugurumva umunyeshuri nimba yasohotse hari igihe nyine nk'uwo muyobozi abagabo bifitemo uruhare kuko yamwandikiye uruhushya zigahunda ye bafite aho bahurira urumva dene umunyeshuri agasohoka nta nubwo bagafite bwo kwinjira mu kigo yazanaga umuyobozi nyine hano haba impushya utamenye ku ruhande rw'umuyobozi wa Saint Trinité Nyanza TSS mu kiganiro n'itangazamakuru avuga ko atarazi ko ari umunyeshuri watewe inda ndetse byabaye byamutunguye nubwa mbere twa tubyumishe kuko ntago ubuyobozi bw'ishuri bwakumva ikintu nk'icyo ku murezi ngo tubyirenganye urumva ntago twegwe ntago namenya niba yaratwite kuko iyo tujya kubimenya nyine tuba twarabikurikiranye hakiri kare TV na Radio 1 bitunganya inkuru abo barimu bane bari bafungiye kuri station ya Ribu ya Ruhango naho uwo munyeshuri bakurikiranwa gukuramo inda yari ari kwitabwo n'ibitaro bya Ruhango nk'uko umuvugizi wari babisobanura umunyeshuri akaba yoherejwe mu bitaro bya Ruhango kugira ngo yitabweho abakekwa nabo bafungiye kuri station ya Ruhango ya Ribu iperereza rikaba rikomeje abo barimu batatu n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire muri Saint Trinité Nyanza aribi bataye muri yombi ivuga ko ibafatiye mu cyuho bakuramo umunyeshuri inda mu gihe hari hashize iminsi ine ribire ku abanyeshuri 9 bo muri icyo kigo yari yataye muri yombi bakurikiranwe gukomeretsa mugenzi wabo ubuyobozi bubashinja imyitwarire mibi umuyobozi wa karere ka Nyanza Erasmus Ntazinda nawe hari hashize iminsi ine abwiye TV na Radio 1 uko hashobora kuba hari ikibazo mu bashinzwe imyitwarire y'abanyeshuri ndetse yavugaga ko akarere kagiye kubatumiza kakagisuzuma ibi kugira ngo indisipline igiraho ngaho hari ubuyobozi haba harimo ikibazo cy'ubuyobozi bwabwo abashinzwe imyitwarire y'abanyeshuri abashinzwe ubuyobozi muri rusange haba harimo ikibazo nicyo nababwiraga ko tuzabahamagara muri iyi minsi kugira ngo tuganire Daniel Dushimumuremyi mu karere ka Nyanza